Ndumvari shampiyona ya kane njanye ndi muri APE. Nimba nibeshe ndumva ari ya kane. Hanyuma iyo umwaka ritandukanye n'izindi zabanje. Iyo umwaka sinavuga ngo biratandukanye kuko shampiyona yose dukinye amakipe aba yiteguye, amakipe ameze neza, amakipe bafite abakinnyi beza. Ariko nyine natwe tugashyiramo imbaraga tukajyana igikombe. Shampiyona ya gatanu ikurikiranya APE twavuga ko yamaze gukonfirima ariko na n'ubu ngubu biracyagoye ku ruhando mpuzamahanga. Na kapiteni urabona message yabariye kubafana kugira ngo cyangwa se ku buyobozi kugira ngo umwaka utangire uzagende neza kurushaho. Icyo nabwira abafana ba APR ni ukutuba hafi, natwe tuba tuzi inshingano zacu, tuba tuzi ahantu bamwe baba bavuye mu ntara baje gushyigikira ikipe yabo. Ariko uyu mwaka turabizeza yuko Imana izadushoboza tukagera kuri hashoboka. Shampiyona ya kane utwaye urayitura nde? Icyambere ndayitura abafana ba APR, ndabashimira cyane n'abayobozi ba APR. Twajya gukina benshi bavuga ko igikombe bisa naho twamaze kugitwara, gusa umukino wari ukomeye, ari cyo Viage yashyizemo imbaraga. Rero nitwe twagombaga natwe gushyiramo imbaraga kubarusha. Turashima Imana kuba turangije umukino tubonye n'intsinzi. Amen, amen, amen. Hanyuma n'ikinyamakuru cya 22 by'umwihariko wo kuri ino shampiyona y'umwaka ntabwo watangiye neza kubera uburwayi, ariko irangiye nubwo itarangiye asigaye imikino itatu, ariko igikombe wagitwaye. Wari kuri topu, niyo mpamvu wakoresheje kirima. Iya, narindiye urebye ni ugukora nta kindi navuga, ni ugukora gusa. Abafana bazamuke. So shampiyona barimo ibintu byinshi, uko abafana bacitse intege ari jye na ekipe mukina, mukagira mu mace mutitwara neza, bigatuma wenda abafana bacika intege. Gusa byose ni pati nyine ya sezo, ntabwo byagutungura bijemo n'atari hano bijya bizamo. So nyuma y'uko abafana bagiye bacika ku kibuga, twabasabye kongera kugaruka kuko dushyize hamwe nibwo tuba twagira ikintu kinini tugeraho. So turabashimira ko bongeye kugaruka ku kibuga, nyuma na nyuma tukaba twongeye gutwara igikombe cya shampiyona. Hanyuma kandi batubwiye ko ino shampiyona ino mwaka hari n'abatinya kuvuga ko APR FC ino mwaka bakeye babaye batari bari ku rwego rwo hejuru, niyo mpamvu ino shampiyona itwaye hakiri kare cyane. Kuri side y'abakeba ntabwo navuga byinshi kuko baba bagiye kugura abakinnyi, si tuzi impamvu baguze abakinnyi, ntabwo nabijyamo cyane ngo mvuge ngo ntabwo bari kuri ntabwo bari bameze neza, ntabwo mbizi by'abakeba. Hanyuma kuri mwebwe rero intego ni izi kuko shampiyona isigaye mu mwaka utaha. Intego twebwe abakinnyi tugomba gukora ibyacu, abayobozi nabo bagiye gukora ibyabo, wenda kuzana izindi mbaraga turebe ko hari icyakorwa kirenze kuri ibi ngibi. Ibyo ngibyo mesaje ku bafana tuzosoza, abafana bakomeze babe hafi y'ikipe. Ariya amen was in your objective from this year was it to be a top scorer, was it your goal? Of course, as a striker, you always want to score goals, but for now, it is not finished. We still have like 3 more games, so I am very focused, and I try to see what will happen at the end, at the last game. Yeah, last. Yo, game. Yes, I have a curiosity question. The fans, there are some rumors that you will not play in APR next year. What can you tell them? For now, I have a contract with my club. I respect my club, and I think for now, let us keep playing and let's see what happens. You know, so for now, I can't talk about any contract things or maybe for like a transfer or like anything. So I am very focused here, and let's see what happens at the end of the season. Yeah, thank you.